Halo halo. Ninde tuvugana? Ni Karaveri tuvugana? Niwe urinde. Je uraza kumenya nyuma. Mfite amakuru yawe aho ngaho muri Malawi Kongo hari umuntu witwa Karaveri umereye nabi impunzi ndetse ushobora kubukorera Kigali. Yewe nibyo nshinzwe ndigushaka kumenya impamvu higa abanyarwanda uko nguko. Bavuga ko ari jewe. Niyo makuru mfite rwose. Umuntu ubura ni igicucu genda umuntu yigwa n'inkotanyi none nanjye ngahiga izindi ari no zizindera hamwe nanjye n'intera hamwe nkuru. None se nego umuntu uvuga ko uhigwa n'inkotanyi bishatse kuvuga wowe kutahiga abandi. Nahiga abandi ariko hari abantu bahiga abahutu bakorera inkotanyi ariko wagira ngo kuba inkotanyi wagira ngo bapfa kuba inkotanyi cyangwa intore cyangwa intoramabigi. Ubwo uwo muntu wakubwira ibintu ni igicucu gusa uwo bita Damuru babikubwira. Damuru ntabwo muzi rwose. Yewe ndi intera hamwe yahe nitavangiye urumva. Ndakumva. Inkotanyi zafunze imyaka urabyumva uranye ubundi we. Ndakumva zagufunze imyaka 6 uvamo ncitse kandi nawe niyo waba uri n'inkotanyi uri mu mperereza je n'intera hamwe itavangiye ahubwo uwo muntu wakubwira ibyo bintu ugashobora kuba ari inkotanyi. nta kibazo uzabyumva. Igikuru nuko hari niko mugenzi wawe se waba umuzi witwa Discast uramuzi? Wita Discast uramuzi? Reka nze ndahamya neza ko niba uri Salima uwo muntu ushobora kuba umuzi. Sibyo? Hanyuma se uherutse muri gereza ryari? Maze imyaka 20 ncitse gereza y'u Rwanda. Hanyuma ukora akazi cyaho ngaho se ku buryo bashobora kukubeshyira ko uhiga abanyarwanda ukaba wifatanya n'abandi bicaye. Ibyo bintu n'umuntu wabishize ku kinyamakuru bita ngo Impuruza yagiranye ikibazo n'undi muntu abanamufunga yitwa Damuru arabyandika nanabibeshyuza undi muntu akandikanye birebe ku Impuruza. Ariko jewe ni umuntu utavangiye urumva. Niyo bitotsi ishimiziro ndi umuntu udashobora kuba inkotanyi. Nawe nabaguye muri waba uri cyose ariko jewe nahungusha ubuhutu cyangwa ngurusha no gutera hamwe. Intera hamwe uri gushaka kuvuga iki? Abahutu se twese n'abatwite intera hamwe ntabwo bizi. Okay. None Faust ubona kubwiraga wita discount ni Faust muragenda nase murakorana? Uwo bita ni Faust. Yeah. Umuntu yavuye. Ubwo umuntu yavuye ku muntu witwa Damuru wita Faust ahubwo yarwanye n'uwo wabikubwiye. Hari ikibazo mu rukiko rero ku Impuruza twarabeshyuje. Okay, noneho rero uwo Faust wabivuze ashobora kuba ari Damuru. Noneho Faust nawe mukaba mufitanye ikibazo n'ubwo Damuru afitanye ikibazo na Faust yaramukubise bararwana ikibazo kiri mu rukiko urumva. None orenje ni ibintu bitandukanye biri hagati ya Damuru n'uwo bita Faust bararwanye. Uwo rero Damuru agize ubwoba kubera yakubise umuntu yamukomerekeje ahita areba abantu bose barwanye ahari ahita duhara bigatwita ngo killing machine. None uwo Damuru ni akorera inkotanyi ni umuntu usanzwe bimeze bite? Damuru ni umuntu wigira mu politike ntazi gusoma no kwandika nta mutungo afite. Ni muri abantu bego kuri WhatsApp bigira ngo n'abanyapolitike kandi n'igihe cya politike zimba cyarageze cyangwa afite no gukora. Ni umuntu waho ngaho nyine uvuga ibyatazi w'igicucu hano wenda afite. Okay, reka nkureke urakoze amakuru yaho ngaho iwanyu ndayabonye. Ubu cyane gukora abakorana nanjye ukugenda umuntu ufite ubwenge no n'amafaranga agira ati ndi inkotanyi nta n'amafaranga ngira ni impunzi ifite stati
urumva ubwo tumeze nawe turisha abantu mu kanya turajya mu nkambi. Okay. Urumva ahubwo mukeneye inkotanyi uzabwire tuzaguha amakuru yazo uko inkotanyi zikora n'izo arizo. Okay. None urinde sugukwe nta kibazo, niba utanzi uraza kumenya, uri buze kubimenya. Iyi namba ya nyuma nkoherereje ntabwo akoresha WhatsApp, arayifite ko ntabwo akunda kuyibonekaho. ni umucuruzi wigira umukire cyane hano muri Salima, mu gace kaho bita Salima, akaba ari umwe mu bungiri wa kabiri mu bahagarariye urubyiruko rwa diaspora mu gace ka Salima. Akaba rero yarise Discount, akaba azwi ku izina rya Discount, ariko ubundi yitwa Faustin cyangwa se Faustine. Kare wakomeretse cyane nawe, mbese ari washatse kunkubita ataka, ariko ashyigikiwe n'ako gatsiko k'abambari bari kumwe. Ubwo rero uyu witwa Nkunzimana Evariste ni umwambari we, niwe mujyanama we, niwe nawe bari wazanye imipanga yo kunyirukankana. Uyu witwa Karaveri, nawe ni umwe muri bo, nawe niwe wari ufite iyo nkoni, yaba yarakoze ibyo afite n'icyuma. Ari nawe wari uboheye hariya mu bice bya za Butere ku Karubanda imyaka igera muri ngahe yose ya Jenoside, aho tukamwibeshyaho hano nyine tutazi ko ari biheya cyangwa ari shitani. Imanza rero zikaba ziri mu rukiko, ubu tukaba tuzinjira kuri 23. Bagenda bazimura bazipororonje, ariko ubu noneho bahagurutse, mbese ngo inshingano yabo niyo kujya ngo muri gereza. Ariko abifitemo uruhare ni abapapa babiri, uyu witwa Karaveri hano muri Malawi yise Peter, n'uyu witwa Nkunzimana, nibo babifitemo, ariko nibo barimo bakoresha uyu witwa Faustin. Ubwo rero batanze akayabo k'amafaranga. Ubwo rero bishoboka izo namba muzishyire ku rubuga, mubashyeho na komanteri, ubishoboye abahamagare abasopeshe. Mwokora wabivuze cya kiganiro kuri twaganira ukavuga ati gutya nabyo bikenewe, biba na byiza. Ngo formation zabo neza nuzikenera urambwira ndaziguha, tukomeze tuganire.